inkuru maze iminsi mbagezaho mbabwira yuko nyine nge n'umutware bitameze neza mu myaka 15 twari tumaranye ko tutakiri kumwe ko nsigaye nibana njyenyine nawe n'abana bakibana n'inzu twabagamo kuba mu isezerano TV bo barabyumvishe ko yagurishijwe amafaranga tukayagabana ubwo nyine ni bya bitero bya Satani yatugabyeho no gusaba imbabazi abona ko shereje no kubabarira bankoshereje kuko mwakira kiganiro hari abagaragara ko nabakoshereje cyane cyane nk'umutware wanjye nawe nyuma y'iyo nkuru ntago byamushimishije. Jean biri ku rwego rw'uko utubwiye uti nashoboraga kwiyahura kuvuga bwari uburyo kugira ngo mbashe kuruhuka. Nari ndimo kwivura kubera ko nari maze guhahamuka gatatu sinzi abantu niba basobanukiye guhahamuka ibyari byo kwa kundi umuntu ajya muri leta yo gutabaza yego ariko kwigarura ngo areke gutabaza bikamunanira agahinda karatombokaga katomboka ngatabaza kugarurijwe bikananira ngasengera mu mutima nsaba Imana kurigarura mu minota runaka wenda rikagaruka. Ibyo bintu rero byaterwaga n'agahinda gakabije nabaga mfite k'ibyo nkorerwa kandi bitarimo inkoni nkuko nabisobanuye. Nta nkoni nigeze nkubitwa n'umugabo ngo ari kunkubita wenda ngo twashwanye turarwanye. Hari abantu batekereza ko ari nge wavuye mu rugo ndagenda kandi ntago ari nge wavuye mu rugo ndagenda mbere ahubwo tukiri muri iyo nzu muri Priyave kuko uwo wayiguze yari yaduhaye ukwezi kwa 5 kose nagiye mu mahugurwa hari tariki 5 hari ku cyumweru nawe asigara yimuka we n'abana no ngo ni ariko yagiye mwabyumvikanye uwo munsi bimuka ntago nari mbizi ntago wari ubizi bagiye utabizi yego ariko nanjye mu cyifuzo cyanjye nkurikije uko nakuze ndi imfubyi nkurikije uko narezwe na muka data bikambera bibi ntago nakwishimira ko abana banjye barirwa n'undi mugore nanjye nkiriho keretse ntakiriho ariyo mahitamo mbese abantu nagombaga kuba narabwiye ibibazo byanjye abenshi narabibabwiye barabinyuzemo byanga gukemuka nta muntu nari nsigaje numva wo kubwira wari usigaye icyari gisigaye no kubivuga nk'uturitse ubwo twabyita hariya ko n'ubundi nari ndi muri Toroma mvuga iriya nkuru y'ubuzima bwanjye nari meze n'ubundi nkuri muri Toroma ndi kuruhurira umutima bituma mvuga n'ibitari ngombwa kuvugwa ariko ntacyo nabeshye musinje kubabwira ko nababeshye ahubwo nje kubabwira ko hari ibyo ntagombaga kuvuga nanjye rero umutware wanjye ibyo yankoreye byose byandi byose nababwiye muhaye imbabazi atazisabye hanyuma nanjye musabye imbabazi ko nabishyize hanze ariko nanjye ntago yari nje nari meze nabi ngiye kubwanjye numva umutima umaze kuruhuka twasubirana. Kubwo wumva wifuza ko wasubira n'umugabo? Yego ku nyungu z'abana n'umugabo nanjye kuko kutabana n'umugabo mugasubirana kubera inyungu z'abana cyangwa kubera ko twese twaba tubifitemo inyungu ikintu cyadutandukanyije nayo madeni nari ndimo atashakaga kwishyura noneho ubutane mbukoresha nk'intwaro yo kugana ku mafaranga yo gukemura bya bibazo nari nariteje bitewe n'inshingano ninjiyemo ntashoboye kubera ko nigeze no kubimusaba nigeze kumubwira intariko nimba ubona ntari mu byifuzo byawe mbese ntagushimishije wambabarira ugashaka undi mugore ukamukodesheza cyangwa ukamukira ukadutunga turi babiri. Nese wari ukomeje se cyangwa ko ari uburyo kugira ngo wenda oya na n'isaha ndakomeje no kururiya bavuga ko yateye inda naramubwiye nti none se wamukodeshereza nawe ukamutunga nanjye ukandikira mu bana ukadutunga twembi. Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese badukurikiye yaba ku Isezerano TV cyangwa se kuri Va mu Byaha TV. Turabasuhuje kandi amahoro ya Nyagasani abane namwe. Dufite inshuti zitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye yaba hano mu Rwanda yaba mu Burundi nk'abantu duhuje ururimi ndetse n'imico myinshi turayihuje. Twagira n'abakunzi benshi muri za diaspora zitandukanye yaba hano ku mugabane wa Afrika, i Burayi, muri Amerika, Australia, hose mwese turabasuhuje kandi tubifurije kugubwa neza. Kuri kamera mwabonye turi kumwe na Jeanne Gentil. Makuru Gentil. Makuru ni yayandi. Iyo uvuze ngo ni yayandi ubwo no kuvuga nayo tuziranyeho atayazi ni meza. Reka mvuze ko ari meza niyo mvuga y'Abanyarwanda. Uko byabimeze ko umuntu akwajenga amakuru gusubiza ngo ni meza. Ushije niyo waba urwaje ubisobanura nyuma ariko iyo ugihumeka urekiriza uti ni meza. Ariko wa mugani kuki Abanyarwanda bakunze kumera gutya ubwo ndakubwira mu gitondo ndimo kuza hari umwana nashyingiye umugabo we mu gitondo yampamagaye
amazi amakuru nisaba kuko tumaze iminsi tutanavugana ati ni meza atari ko nyine ati ni meza bimwe by'abanyarwanda ati mushiki wanjye yapfuye ariko urumva yabanje kumwe ngo ni meza atari ko nyine ni bimwe by'abanyarwanda arabona arasobanura abona kunsobanurira ubwo nuko turemwe nyine ntago twabihindura ngo tubishobore iyo umuntu akubaje ngo amakuru uhita uvuga uti ni meza ugakurikizaho gusobanura nyuma ubwo ni meza uba wihereyeho kugihumeka yego ni mabi kandi ugihumeka ahubwo usobanura impamvu wenda atari meza ariko wabanje kuvuga ko ari meza kubera ko wowe uracyafite rwa rurimi rwo gusubiza ufite ubuzima nubwo hari ibyakubabaje ariko aba ari meza kuba ugihumeka aba ari meza yego mbega ubwo niyo mpamvu twafashe uwo muco wo kuvuga ko ibintu byose ari byiza yewe n'umuntu agukandagira ati nta kibazo kandi yakubabaje cyane ko wenda uba ubona atanagukandagiriye ubushake ariko si ubwo mu by'ukuri uwo muco ni mwiza cyangwa dukwiye kubihindura ahubwo tugashaka ukuntu wenda tuba direkite umuntu niba agukandagiye nyine urambabaje urambangamiye biterwa n'uburyo yagukandagiyemo yagukandagiye abigambiriye mufitanye ikindi kibazo wahita umubwira uti nyamara urambangamiye ariko agukandagiye bimutunguye uhita uvuga ati nta kibazo narebye ko bitaguturutseho yego ariko hano i Rubavu ni amahoro urebye ni amahoro umutekano ni wose ndabona rwose uyu munsi noneho twicaye ku mazi najyaga nyarebera kure abanyakigali iyo mwageze ku mazi kandi mwumva ari byiza pe cyane ubuze akayaga kari ahangaha ukuntu hose urumva umuntu aratuje mu gihe natwe iyo tugeze i Kigali tuba tubona ari byiza umuntu w'i Rubavu utaragera i Kigali aba yumva nawe yaracikanwe ariko niko ibintu biba byubatse abambaye ibirezi ngo ntibamenya ko byera uva iwanyu hasize ibyiza ukajya gushakira ibyiza ahandi kandi iby'iwanyu ari byiza kurusha iby'iwabo gutyo mukabisikana buri wese ajya gushaka ibyiza by'ahandi kubera kuba warabimenyereye ubu bibafata nk'ibisanzwe ukajya kureba nk'uyo ndi muri Kigali nanjye hari udushya mbonayo mbona mbutiyaje y'imodoka inaha i Rubavu ntago iba ingana kuriya kamara nk'iminota 3 uhagaze muri feruje bataraguha audience yo kwambukiranya inaha rero inaha yubaza iminota ngo hano ndahakoresha iminota iyi niyi aba ariyo ariko i Kigali ntiwayibara uri mu modoka cyangwa kuri moto ntago wabara iminota uri bukoreshe mu rugendo wapi inaha natangaye hari imvura irahari iminsi 2 ikurikiranye imvura yari iri kugwa ejo bundi nahabanjirije ejo bundi ni imvura nyinshi se cyangwa ni urebye ni nyinshi irafatika ntago ari urujojo iragwa imivu igatemba tukareza amazi twebwe no mu Bugoyi tuvuga ngo kurekera ariko ako kanyarwanda ko kureza ngira ngo niko benshi bazi natwe tuvuga kureka ariko ni ukureka nuko twe dushyiraho kurekera twe tuvuga kureka twe tuvuga kureka ariko icyo nkundira ururimi rw'ikinyarwanda ibyo mwavuga byose mubyumvikana turumvikana ariko hari ibihugu usanga rwose hari indimi zirenga mirongo ku buryo batanakumvikana ku buryo usanga umuntu bajyamo ako kantu ko kuba bamwe bagerekaho utundi abandi bakatugabanya nk'inaha i Bugoyi tugashyiramo zaga ahandi ntibazishyiremo ahandi mu murera bakavuga njewe abandi ntibabivuge ariko ibyo ari byo byose tubyumvikana twe turihariye cyane urumva uretse n'abanyarwanda n'abarundi ubwabo turumvikana kandi hari utundi nabo bongeyemo cyangwa bagabanyije kandi ari ibihugu bitandukanye ariko mu gihe hari igihugu ugeramo rwose ugasanga uwo mu majyepfo no mu majyaruguru baraheze kandi basangiye igihugu kikwenda hakaba hari igihe baba bafite nk'ururimi rumwe bashobora guhuriraho ariko ubundi hari indimi rwose zitandukanye completely yego nishimira kongera guhura nawe no kuganira nawe ariko mbere ya byose reka tubanze dushimire Imana dushimire Imana ko ari amahoro yego kadusenge Uwiteka Imana Nyiringabo ndagushimiye igitondo nk'iki ngushimiye neza n'urukundo rwawe rutugirira kuba waraturinze byinshi byaduhigaga impanuka zahitanye abandi tureba intambara indwara zinyuranye ibyo byose waraturinze satani n'ingabo ze bashatse ko tuba tutakiriho ariko ku bushake bwawe no ku mugambi wawe turacyariho warategetse ngo tubeho turiho nge n'aba bavandimwe izina ryawe nirihabwe icyubahiro kandi tugushimiye ibyatubayeho tukuragije n'ibiri imbere iki kiganiro turakwinginze ngo uzubane natwe utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe
uturinde kirogoya y'umwanzi mu buryo bwose turaba tuganiramo, turinde gutandukira no kwifata nk'abatarakumenye, ahubwo ibiganiro turi bugirane byose bigaragaze ko turi abakristo. Ndagushimiye rero kuri kumwe natwe, utwohereza ingabo zo mu ijuru n'umwuka wera muyobozi, ibyo ushaka n'ibyo ushima bitegeke bibe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen, amen. Nzani Gentil, ndabona uyu munsi ufite Bibiliya. Yego. Arambwira uti hari ijambo nshaka kubanza gusangiza abadukurikiye. Yego. Reka nguhe umwanya ubanza uri dusangize, ubundi tubone kuganira wenda ibirenze iby'ijambo ryaba ryatubwiye. Ku bakunzi b'Isezerano TV n'abava mu byaha TV, hari inkuru maze iminsi mbagezaho mbabwira yuko nyine nge n'umutware bitameze neza. Mu myaka 15 twari tumaranye ko tutakiri kumwe, ko nsigaye nibana njyenyine nawe n'abana bakibana. N'inzu twabagamo kuba mu Isezerano TV bo barabyumvishe ko yagurishijwe, amafaranga tukayagabana. Ubwo nyine ni bya bitero bya Satani yatugabyeho. Ariko ku bantu barebye ku Isezerano TV ikiganiro nahashyize, bagiye batera komanteri nyinshi zinyuranye kandi zidahuje, kubera ko abantu tutafata ibintu byose kimwe. Imana yaraturemye ariko ntiyaduha kwakira ibintu kimwe no kubifataho icyemezo kimwe. Bamwe rero barantonganyije bati ntago uba wavuze ubuzima bwawe n'umugabo ngo bushyire hanze. Abandi baravuga ati yagombye kubushyiraho akaruhuka kuko biravuna. Abandi bati bizagira ingaruka ku bana, ibintu nk'ibyo. Rero ikintu nateguye mu ijambo ry'Imana uyu munsi, nateguye ijambo ry'Imana rifite intego yo gusaba imbabazi abo nakoshereje no kubabarira abankoshereje. Niryo jambo uyu munsi nateguye. No gusaba imbabazi abo nakoshereje no kubabarira abankoshereje. Kuko mwakira kiganiro hari abagaragara ko nabakoshereje, cyane cyane nk'umutware wanjye nawe nyuma y'iyo nkuru ntago byamushimishije gushyira ubuzima twabanyemo hanze. Ariko ngiye mbushyirayo nari ndemerewe, numvaga ndi hafi kuba nakwiyahura. Hari abantu bagerwaho n'ibibazo bagafata icyemezo cyo kwiyahura batavuze, ariko ngiye nkurikije ijambo ry'Imana nasomye, kwiyahura nibyo byari kuba ari bibi kurusha kuba naravuze. Kubera ko yo niyahura ubu ntago muri kumva ibyo ndi kuvuga, ariko kuba ntariyahuye nkavuga, nubwo naba mfite abo nabangamiye, ndacyafite umwanya wo kuba nabikosora nkabasaba imbabazi. Nose Jean Gentil, biri ku rwego rw'uko utubwiye uti nashoboraga kwiyahura, kuvuga bwari uburyo bwo kugira ngo mbashe kuruhuka. Nari ndimo kwivura kubera ko nari maze guhahamuka gatatu. Sinzi abantu niba basobanukiye guhahamuka ibyari byo. Kwa kundi umuntu ajya muri leta yo gutabaza, yego, ariko kwigarura ngo areke gutabaza bikamunanira. Agatabaza atazi n'ahantu ari. Byari bimaze kumbaho gatatu ndi muri ruriya rugo. Cyabayeho? Byambayeho gatatu. Nimba rero naringeze ku rwego rwo gutabaza ijwi kurigarura bikanga, ntawe unkubise, ari agahinda kenshi. Agahinda karatombokaga, katomboka ngatabaza kugarura ijwi bikananira, ngasengera mu mutima nsaba Imana kurigarura mu minota runaka wenda rikagaruka. Ibyo bintu rero byaterwaga n'agahinda gakabije nabaga mfite k'ibyo nkorerwa, kandi bitarimo inkoni nk'uko nabisobanuye. Nta nkoni nigeze nkubitwa n'umugabo ngo ari kunkubita wenda ngo twashwanye turarwanye, ariko yankoreraga ibikorwa bibabaje n'amagambo asesereza, bigatuma ntomboka. Byambayeho gatatu rero muri iyo myaka 15. Rero kugira ngo njye kuvuga biriya bintu byari ku rwego rwo kugira ngo mbe nduhutse mu mutima no gutomboka bigende bigabanuka. Kandi koko nkurikije iminsi tumaze tutari kumwe, nekereza yimukanye n'abana ku bantu nanone, kuko iyo umuntu aba ari nkuru hari igihe ayibara abayumva kuko batari hafi ye ngo bamusobanuze, bakayumva uko itari. Hari abantu batekereza ko hari nge wavuye mu rugo ndagenda, kandi ntago ari nge wavuye mu rugo ndagenda mbere, ahubwo tukiri muri iyo nzu muri Priyave, kuko uwo wayiguze yari yaduhaye ukwezi kwa 5 kose. Nagiye mu mahugurwa hari tariki 5 hari ku cyumweru, nawe asigara yimuka we n'abana. Nuvuga ngo niwe wavuye mu rugo, we n'abana nibo bagiye mbere. Ngiye nsigara muri ya Priyave kugeza ubwo nanjye mfashe icyemezo cyo kujya kuri botike kugabaho icyumba. Ibotike nacururizagamo nayigabyemo icyumba cyo kubamo n'icyo gucuruza. Kandi abana ntabwo bita mbirukankira kujya kubaka papa wabo ndi muri botike ahantu nanjye ntakwiwe, nta hantu mfiteho kubashyira. Ariko yagiye mwabyumvikanyeho? Uwo munsi bimuka ntago nari mbizi. Ntago wari ubizi? Bagiye utabizi? Yego. Ndi mu mahugurwa umuturanyi yaramamagaye ngo iwawe ko bari kwimuka uri hehe. Ndamubwira ati njye nagiye mu mahugurwa, bareke bimuke nta kibazo. Ndabareka barimuka, umugabo n'abana barimukana.
ngiye kuko nari ntaritegura nzi ngo turacyafite mu kwezi kwa gatanu kose, mpita mfata icyemezo nanjye cyo kujya muri botike kubamo. Nta kuntu rero abantu bagenda bavuga ngo kuki ngo abana ngo ise yabajyanye ngo atari umugore ubajyanye, ntabwo nari gufata icyemezo cyo guhita mbamwaka, kandi ngewe ngiye kujya kuba hehe ahantu hadafatika nanjye ntakwiwe. Rero mu mafaranga twagabanye y'inzu nubwo ntashaka kuyavuga umubare, ni make nayo ntabwo yahita agura indi nzu ngo mbwira abana ngo nibaze tuyibanemo. Ndacyari muri iyo botike nkibitekerezaho, nkibaza niba wenda nazagura inzu ntoya mu cyaro, cyangwa se niba nazacuruza nkayongera nkagura, cyangwa se hagati aho niba naba nkodesheje inzu nini nkabazana. Ariko nanjye mu cyifuzo cyanjye nkurikije uko nakuze ndi imfubyi, nkurikije uko narezwe na muka data bikambera bibi, ntabwo nakwishimira ko abana banjye barerwa n'undi mugore nanjye nkiriho. Keretse ntakiriho ariyo mahitamo, ariko nkiriho ntabwo nabyifuza, nta nubwo nabyemera, keretse nyine n'ibyanga burundu, ariko nzi ko bitazanga. Icyifuzo cyanjye ni ukuzabana n'abana. Noneho rero ku bantu bari bavuze bati ni gute umugabo ari we wajyanye abana umugore ntabajyane, nuko byagenze. Nagiye mu mahugurwa nsanga yabimukanye, ariko twari twanabivuganyeho ko ari we uzajyana abana, ngasigarana umwana muto wari urimo w'imyaka 6, ariko nawe nasanze bamwimukanye. Mbonye ko naho ntuye bitoroshye kuhamurerera, murekana na bashiki be, abakobwa 2 bakuru n'uwo musaza wabo, bose bari kumwe na papa wabo. Ariko nta kibazo, ajya banyoherereza nkabatembereza cyangwa nkabagurira ibindi bintu bakeneye. Ntabwo nigeze ndeka inshingano zo gukomeza kubamufashaho, kandi na n'ubu ngubu ntabwo nziretse, nubwo papa wabo we yababajwe nuko nashyize amakuru hanze y'ubuzima twabanyemo. Nkaba rero nshaka gusoma ijambo ry'Imana, namara kurisoma nkamusaba imbabazi, niwe ndi buhereho n'abandi bantu bababajwe nabyo. Ariko bumve ko icyabinteye ni umubabaro nari mfite urenze cyane, ushobora kuganisha ku rupfu, ku kwiyahura, kubera ko singira mama nari kujya kubwira ngo mfashe, singira masenge, singira iki. Mbese abantu nagombaga kuba narabwiye ibibazo byanjye, abenshi nari narabibabwiye barabinyuzemo byanga gukemuka. Nta muntu nari nsigaje numva wo kubwira, wari usigaye. Icyari gisigaye ni ukubivuga nk'uturitse. Ubwo twabyita hariya ko n'ubundi nari ndi muri toroma, mvuga iriya nkuru y'ubuzima bwanjye nari meze n'ubundi nkuri muri toroma, ndi kuruhurira umutima, bituma mvuga n'ibitari ngombwa kuvugwa. Kandi mwumvaga ko nategwaga, haraho nagiraga ngo atarika aka kantu nubwo ngiye ukavuga ndumva bitari ngombwa, ahandi nkagira ngo aka kantu nubwo ngiye ukavuga gashobora kunkoraho. Ni ukuvuga ngo hari igihe akenge kazaga nkumva hari ibyo ntavuga, ariko ko nanjye ntari ndi kwikontorora, bigatuma mvuga nkarengera. Ariko ntacyo nabeshye, musinje kubabwira ko nababeshye, ahubwo nje kubabwira ko hari ibyo ntagombaga kuvuga bitari ngombwa. Ariko kubera ko ntago nari ndi kwikontorora, navuze byinshi, ari byo ndimo gusabira imbabazi. Reka dusome iryo jambo ry'Imana rero, kugira ngo ubwo ngihumeka namwe mugihumeka mubashe kumbabarira, kuko kubabarira ni itegeko ry'Imana. Gusaba imbabazi ni ngombwa, ariko no kubabarira nabyo ni ngombwa. Ubwo nuvuga ngo ngiye ku ruhande rwanjye ndaza kubabarira umugabo wanjye kwa biriya byose yankoreye, hanyuma nanjye umutware wanjye n'abandi bambabare kuri iriya nkuru nakoze. Nibiba na ngombwa ubwo nzaganira na nyiri ugufata iyi nkuru ku Isezerano TV no ku kindi kinyamakuru yayishyizeho, nayibonye habiri. Nzaza kuganira nawe ndebe ko byashoboka ko byahanagurwa, kugira ngo abo mu gihe kizaza batazakomeza kubibona. Ndaza kubimuganiriza mbimusabe, kuko numvise harimo abo byabangamiye. Reka dusome iryo jambo ry'Imana rero riri muri Matayo ibice 6, duhereye ku murongo wa 5. Ni ahantu Yesu yari ari kwigisha abigishwa be gusenga. Yari arimo abigisha gusenga, ariko iryo sengesho risoza ritegeka abantu kubabarirana. Yego. Umurongo wa 5 dusomye mu izina rya Yesu aravuga ngo nimusenga nimukamere nk'indyarya, kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Wehoho nusenga ujye winjira mu nzu, ubanze ukinge urugi, uhere ko usenge so mwihereranye. Nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. Namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato, nk'uko abapagani bagira, bibwira ko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Nuko nimusenga, nuko ntimugase nabo, kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba. Nuko musenge mutya muti:
Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Hanyuma umurongo wa 14 uravuze ngo kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo, na so wo mu ijuru azabababarira namwe, ariko nimutabababarira abantu, na so nawe ntazabababarira ibyaha byanyu. Amen. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Bakikiriza ngo dushimiye Imana. Ni ukuvuga ngo rero iri jambo ry'Imana nsomye rirandeba nawe rirakureba, kubera ko niba uhemukirwa nawe hari ubwo ucanye umugahemuka. Nimba rero uzi yuko nawe hari aho ugera ugahemuka, birakwiriye yuko usaba imbabazi ku byo wahemutseho, ariko nawe ukababarira abaguhemukiye. Ni itegeko ry'Imana nk'uko tubisomye. Ni ukuvuga nta kuntu uzaba wahemukiye umuntu ngo wange kumusaba imbabazi, ariko nanone n'uwaguhemukiye nawe ntiwemerewe kumwima imbabazi. Yazi gusaba atazi gusaba, uba ugomba kumubabarira. Kuko hari n'irindi jambo rivuga ngo mukunde n'abanzi banyu. Umuntu ashobora kuguhemukira nahite we yiyakira ko yaguhemukiye ngo agusaba imbabazi, kandi wowe utegetswe kumukunda. Mbere yo kumukunda rero urabanza ukamubabarira. Nanjye rero umutware wanjye ibyo yankoreye byose, byandi byose nababwiye, muhaye imbabazi atazisabye. Hanyuma nanjye musabye imbabazi ko nabishyize hanze, ariko nanjye ntago yari nje, nari meze nabi. Abantu ntibaraza kuvuga ko n'ubundi nubwo uzisabye ariko ugifitemo za excuses zitari ngombwa. Kuko iyo usaba imbabazi bitaba biri ngombwa ko ugira ibindi ugerekaho. Oya, nge imbabazi nsabye nuko nabishyize hanze. Nagombaga kumubabarira ntabishyize hanze, ariko urwego rw'imitekerereze yanjye rwari runaniwe. Ni nko bavuga ngo batterie faible. Ubwo nanjye icyo gihe nabaye faible nshyira hanze. Ubwo rero kuba naragaragaje amarangamutima yanjye nkavuga ibintu byinshi, nibyo ndi gusabira imbabazi. Yego. Umugabo wanjye ndamusaba imbabazi. Yego. Niki cyatumye mu by'ukuri utekereza kuba wafata umwanya ugasaba imbabazi umugabo wawe? Impamvu natekereje kumusaba imbabazi ni ku rwego rw'abana banjye. Abana banjye ndifuza kuba ari nge wabarera, kandi ntabaye ndi kumvikana na papa wabo ngo tubiganireho dutuje, ntago yabampa, yabikorera agahimano, bashaka bakabaho nabi, nanjye nkababazwa nuko abana banjye babayeho nabi, kubera ko nge nawe nta mwuka mwiza dufitanye. None se uri gusaba imbabazi kugira ngo umugabo aguhe abana? Mbo yabampaho uburenganzira busesuye, yakwemera kujya tuganira ku cyo twafashisha abana, kubera ko nyuma yo gushyira iyi nkuru hanze nsigaye muhamagara ntanyitabe. Ndamutelefona ntanyitaba, mwandikira message ntayisubiza, yarababaye cyane. Ndasaba imbabazi kugira ngo rero ashira ubwo burakari, yemera kumbabarira. Ashira ubwo burakari nizajya muhamagara ajya nyitaba, kuko hari gemba nshaka kumubaza nko kubana uko bameze, cyangwa hari icyo nshaka kubapangira, hari icyo nabatekerejeho nk'abana banjye. Dufite umwana w'imfura ugeze mu wa 2 segonderi, arenda kujya mu wa 3, ashobora kuzatsinda wenda exam akajya muri leta aho bishyura menshi, kuko ubu yarari muri 9. Ashobora se kuba inkumi agasabwa, azaba kidukeneye tubaye tukiriho. Ntago ari byiza rero ko nge na papa we tubaho tutavugana, kandi umwe afite abana. Uruhande rumwe maze kwiyorganiza nabonye inzu bakwiyemo, nanabamusaba kugira ngo nawe muri bere kuba yashaka undi mugore, kuko ngewe amfata nk'umuntu wamuhemukiye, ntago agishaka ko tuganira. Hari n'abantu nagiye ntuma nkavuga inti ngiye ku bwanjye numva umutima umaze kuruhuka twasubirana. Kubwo wumva wifuza ko wasubirana n'umugabo? Yego, ku nyungu z'abana n'umugabo nanjye, kuko kutabana n'umugabo mugasubirana kubera inyungu z'abana cyangwa kubera ko twese twaba tubifitemo inyungu. Kubera ko ni urugero, amafaranga nagabanye nawe ku nzu, tutabanye nayajyana mu wundi muryango, nawe ayo yagabanye nawe ku ruhande rwe akayazana mu wundi muryango. Azanye undi mugore yaba yinjiye mu mutungo runaka kandi twarawucanye. Nanjye uwo yampaye nkawinjiza mu wundi muryango kandi narawucanye nawe. Nge nawe dusangana twari kuri 0, nta n'ibihumbi 10 byari kuri konti. Tugera ku bintu nyine runaka, imitungo dusangiye. Rero kuba twaragabanye imitungo,
iyo nagabanye nawe tutasubiranye nayinjiza mu wundi muryango n'igihombo. Nawe iyo yagabanye akayinjiza mu wundi muryango undi mugore. Ariko gutya dusubiranye tukababarirana tugatangira ubuzima bushya. Ubwo yamaze kumenya ibimbabaza kuko nabishyize hanze, wenda nawe ibyamuteraga icyo ashobora nuko adakunda social media yagombye kuba yarabishyize hanze ati cyanteraga ibi n'ibi n'iki, kuba rero atarabishyize hanze. Ariko nibura dusubiranye yambwira ati nyamara nubwo naguhemukiye kuriya ni wowe wabiteraga wakoraga ibi n'ibi, nk'uko harimo abanshinjije ngo wowe kuko ngo wabyukaga kare kare ngo ukajya muri zo za nibature ngo utarangije ibibazo by'umugabo ngo abagugiye. Ariko babyumvise nabi. Iyo comment nanjye nayibonye. Tuwe warazinduka yakijya muri nibature kandi nsize ibibazo mu rugo. Size ibibazo mu rugo. Oya babyumvise nabi. Babyumvise nabi. Ahantu navuze ngo nagendaga tutabaye satisfait. Ariko ntago byabaga binturutseho. We kwa kundi nyine nuko hari igihe Kinyarwanda kugikoresha bigorana. Kwa kundi umugabo aba afite ubushake biba bigaragara. Iyo ubushake bwamushiranaga nabyo byabaga bigaragara. Urumva niba ubushake bwamushiranye rero ntago nari gusiba nibature ngo nuko wenda mbonye ko bitagenze neza. Nago kandi bivuze ko buri gitondo ariko byagendaga. Kandi bibuke yuko ibyo byabaye tubyaranye kabiri, ariko nyuma yaho hari ibindi bibi byabaye kandi nizo nibature ntakizijyamo. Ibyo rero abantu babyumvise nabi ko namusiganaga ibibazo, babyumvise nabi pe. Nta bibazo nigeze musigana. Nta bibazo nigeze musigana, ubwo we byabaga byanze nkabibona ko nta gahunda ihari. Naho iyo yabaga ihari cyangwa byanagenze neza nabwo naragendaga. Nuko uyu muntu aba ari inkuru nyine hari aho agera bakaba bakagombye kuba bamubajije bahari, ariko kuko badahari bakabifatira mu kirere. Hagati aho rero warumbajije ngo mbese gusubirana nawe ni inyungu kuri nde? Ni kuri twese. Abana banjye bakarerwa n'ababyeyi bombi, nanjye umugore ngasubirana ikibaro cyo kuba narabanye n'umugabo umwe bujya gushaka kabiri biragoye, nawe nk'umugabo agasubirana ikibaro cye nk'uwihanganiye kuba mu muryango nubwo wari urimo ibibazo, ariko agakomeza gukavaringa bya bibazo kugeza aho abana bakuriye mu muryango wa se na nyina badakuze bupfubye. Rero ngiye kubera ko mu kwezi n'iminsi tumaze tutari kumwe ndikumva umutima wanjye usa nk'uwongeye kwicaginga, ntari nagereranyije nka batterie faible. No kuvuga ngo batterie faible iyo igeze kuri faible biba bigomba ko ijya kuri cage kugira ngo yongere umuriro ubone ikomeze ibikorwa. Nanjye rero nkurikije iminsi maze ntari kumwe nawe ndumva umutima wanjye waracaginzwemo izindi mbaraga n'iyindi myitwarire nagirana nawe. Kandi nawe no umwe ashobora gutekereza ati uyu mugore dusubiranye namutwara muri ubu buryo nibwo bwamufasha nanjye bukamfasha. Ngiye gucya dusubiranye nzi uburyo namutwara, kuko yumvaga yuko nabaho mu buzima butafata ku mafaranga kandi ubu ndayafite. Ni ukuvuga ngo dusubiranye namwereka ko ari bwo buzima bumfasha kubaho mfite amafaranga kwa nkemure bya bibazo byo mu rugo. Bitavuze yuko niba hari ibyo nkemuye we yirengagiza inshingano zo gukemura mu rugo, ko nababwiye ko hari igihe yamaze imyaka 2 adaha mu rugo narikiza inshingano ku mutwe. Ni ukuvuga ngo dusubiranye ntago nakongera gukora iryo kosa yo gufata inshingano zanjye n'iz'umugabo ngo mbyirundehe ku mutwe. Najya amenya ibyanjye aho urugero rwanjye nk'umugore rugarukiye, bitavuze ko umugore atemerewe kwizigama. Urumva ko ikosa nakoze ayo mafaranga nabonaga yose nayapendingaga mu gukemura ibibazo byo mu rugo. Niba ari gupendinga niba ari guspetinga bambabarira, ariko umuntu akoresha ururimi akarukoresha ko rutari. Noneho ngewe nkayakoresha mu rugo nkibagirwa kuba nakwizigama, ubwo nabibaraga ko nasesaguraga nkafata inshingano zanjye n'iz'umugabo nkabivanga nkabimariramo imbaraga nari mfite mu kimbo cy'uko nari gukora inshingano zanjye gusa n'umugabo agakora ize, hanyuma nanjye nkizigama. Nkazagera ku rwego ntamubwira ngo mpigisha ubwo nkaba nkifitiye. Nkazagera no ku rwego ntamubwira ngo ngurire iki, nanjye nkaba nshobora kukigurira bivuye kuri za mbaraga nanjye nazigamye. Ubu rero dusubiranye ntago nakongera gufata inshingano ze n'izanjye ngo mbivange, nafata izanjye nawe nkamurekerize bigatuma nizigama. Yego. Uravuga uti ndumva amaze kwicaginga ku buryo uyu munsi dushobora gusubirana. Yego. Ariko se ibyo byose mu byo watubwiye yakoze ntago sinzi niba hari icyizere ufite cy'uko yabiretse. Muramutse musubiranye n'ubundi bibazo bigakomeza kubaho, ubwo ntibyazaba bibi kurenza ko uyu munsi waba utakirimo kwifuza ko mwasubirana? Ubundi ngewe ubusambanye urebye ahanini ntago aribwo bwatumye dutandukana. Ahubwo ahanini ikintu cyadutandukanyije nayo madeni nari ndimo atashakaga kwishyura. Noneho ubutane mbukoresha nk'intwaro yo kugana ku mafaranga yo gukemura bya bibazo nari nariteje bitewe n'inshingano ninjiyemo ntashoboye.
kandi nayo narabimuganije igihe kirekire twe tumaze nk'amezi hafi 3 tuganira mwereka ati nyamara kubera kutahahaga nkaba narinjiye mu bintu byo guhaha nta n'imbaraga mfite z'igishoro wampaye nta gishoro wampaye nta mbaraga zindi mfite abanteraga inkunga barahagaritse ndimo amadeni menshi nkabimubwira ndimo amadeni mu bimina ndimo amadeni kuri botike aho ndangurira bajya banyandika ibicuruzwa kandi na botike yahiremye ndi kubona nta kintu kirimo kandi tumaze nk'amezi 3 tubiganira mubwira inti nyamara bibaye byiza washaka amafaranga ukamfasha kwishyura amadeni ukanshakira n'igishoro gifatika ubuzima bugakomeza byanze rero byanga hari kuzamo n'icyo kibazo cy'uko hari umwana bavuga ko yateye inda ntago nigeze mbihamye 100% ko yayimuteye kuko se ntago ndapimisha ADN y'uwo mwana wa wundi wabakoreraga hari umukozi wabaga mu rugo nirukanye nyuma yo kumwirukana mu kwa kane nza kumenya nyine ko bavuga ko afite inda y'umugabo wanjye bavuga ko ntago nabimushinje 100% ariko byanashoboka byaba nka 50%. ariko watubwiye ko n'umugabo nawe atabihakana umugabo ntago yabyemeye ahubwo uwo mukozi ni utarabihakanye kuko umugabo yarabihakanye ngiye mpamagara umukozi rero mu nzira nyinshi namunyujijemo aza kubyemera umukozi yarabyemeye ariko umugabo yaratarabyemera niyo mpamvu mvuga nti rero kuba yarateye inda ni 50% kuko umwana ntaravuga ngo bamupime ariko umugabo arabyemera ko baryamanye ntago yigeze abinyemerera n'uwo mukozi gusa noneho rero ngewe icyo narimvuze ubusambanyi ntago aribwo bwatumye dutandukana ahubwo icyadutandukanyije nuko natumye agurisha inzu twabagamo kugira ngo ampe amafaranga kuko yamaze kuyampa mpita mubwira nti buryo rongeye sinshaka gutandukana ikibazo nari mfite no gukemura ibibazo by'amafaranga nabikemuye ariya make yasigaye kuri konte yapangira ibikorwa dukomeza ubuzima nawe arampakanira arambwira ati kuba inzu yanjye yagurishijwe nta kintu cyampuza nawe birenzeho noneho nkubitaho na ziriya nkuru kuri YouTube ubwo bararakaye noneho hari n'abatanze muri komanteri bavuze bati none se nyine wowe uri gushaka gusubirana nawe uri kubona ibi bintu byose wamuvuzeho yakwemera ko musubirana n'inzu ye yaragurishijwe ariko nta cyaha kitababarirwa nk'uko tubisomye ahangaha muri Matayo ibyaha byose namukoreye musabye imbabazi abimbabarire kandi n'ibyaha nawe yankoreye kuko nawe si umwere nk'uko nabivuze nawe nabimubabariye guhera iyi tariki muranyibutsa hajya ni 10 na zingahe 18 ikiganiro wenda kizasohoka ejo kuri 19 ni ukuvuga guhera kuri itariki ya 18 ngewe ndamubabariye ibyo yankoreye byose kandi nawe musabye imbabazi ku byo namukoreye byose kugira ngo niba abyemeye dutangire ubuzima bushya amafaranga yampaye arayazi ayo nakoresheje nzayamubwira nayo nsigaranye nzayamubwira dushakemo ubundi buzima ese ko namushatse nta n'ibihumbi 10 dufite kuri konte ntitwari turiho tumaze gutera imbere ntanswe abantu bafite miliyoni zitari hasi wenda tugereranye izo mfite n'izo afite nawe ntago nzi uko yazikoresheje izo twagabanye ariko nzi ko nkurikije n'imitungo dufite y'ubutaka duterateranyije n'utwo mfite kuri konte ntago haburamo miliyoni 20 cyangwa 12 reka dufatire kuri 12 yo ku bantu bashakanye badafite n'ibihumbi 10 kuri konte bakabaho kuba dufite n'urugero wenda mu mitungo dufite duteranyije byaba 12 ntago ari ubuzima buri hasi cyane bwatuma abantu batababarirana ngo bakomeze ubuzima nta n'icyaha namukoreye kirenze urugero cyatuma atambabarira kuko nabiciranye muri jenoside barababariranye ubuzima burakomeza yego bivuga ko ubusambanyi nta kibazo ushobora kubwihanganira we yabwihana ku giti cye nk'umuntu ushaka ubugingo ariko ntago bwansenyera kuko papa yatunze abagore 4 yatunze abagore 4 ntago kuba umugabo yatunga abandi bagore nta Salomo mugani wabajya bitwaza iramvugo yego Yesu Kristo yaravuze ngo umugabo atunga umugore umwe kwa ngo babyara abana bubaha Imana ariko byamunaniye mu isezerano ryakira bagaragaza Salomo watunze 1000 byamunaniye nyine ubwo nuko itegeko ry'u Rwanda naryo ritabimwemerera itegeko ry'u Rwanda ndirimwemerera gusambanira kubo bashakanya muciye inyuma ndirimwemerera kumuharika sezerana n'undi kubana ndirinamwemerera ku bushoreke bwo kuba yatunga umugore hari abadasezeranya ariko itegeko ry'u Rwanda ntiribimwemerera ariko ngewe nabimwemerera kubera ko nigeze no kubimusaba nigeze kumubwira intariko nimba ubona ntari mu byifuzo byawe mbese ntagushimishije wambabarira ugashaka undi mugore ukamukodesheza cyangwa ukadutunga turi babiri
no kuvuga ngo ujye usambanira mu buriri bwanjye nuko mbisubiyemo kandi nabisabiye imbabazi. Avuga ngo ujye umbabarisha gusambanira mu buriri bwanjye cyangwa gutaha ijoro ngarwara umutima tumugabo ari gusambana, wenda ubaye wiririje umfite mukeba umutima ntiwandya, navuga ati bwari kwa mugenzi wanjye. Ngiye nigeze kubimusaba. Nese wari ukomeje se cyangwa ko ari uburyo kugira ngo wenda oya na n'isaha ndakomeje. No kuri uriya bavuga ko yateye inda. Naramubwiye nti none se wamukodeshereza nawe ukamutunga nanjye ukandikira mu bana ukadutunga twembi. Arabyanga ngo ntashoboye abagore babiri. Nibaza umuntu uvaho ntashoboye babiri agashobora barenze babiri mu bundi buryo butagaragara. Sinzi ikintu abagamije. Ariko ngiye rwose kuba yamparika, kuba guharika nuko ngo bisobanure, ngiye nasomye mu mategeko numva guharika ari ukongera gusezerana. Kuba yakora ubushoreke ngiye sinabumurega, ntago najya muri leta umurege ngo afite undi mugore. Oya, apfa kuba yandekanye n'abana kandi twagira ibyo tumukeneraho mu mutungo akagikemura. Nta ibyo kuvuga ngo yasambanye, ntago byanjyana kure cyane. kuryo wemera kuba umugore rwose ukavuga uti nta kibazo. Yashyize mukeba wanjye hariya. Ariko mbizi ko ahari. Nabikunda kurushaho nk'abanzi nturane mugenzi wanjye dusangiye umugabo. Nigeze no kubimwandikira muri message ngira ngo na mu gitondo nabimwandikiye, kuko hari umupapa baziranye ukuze afite ingo ebyiri. Urugo rukuru isezerano riracyariho ntiryigeze rihambuka, ariko yibera mu rugo rutoya. Kandi rwa rugo rutoya arukoramo inshingano n'urugo rukuru akarukoramo inshingano. Abana bo mu rugo rukuru barize na za kaminuza, papa wababigizemo uruhare no kubahahira. Noneho urugo ruto narwo rurimo abana bakuru, harimo abarangije kaminuza. Kandi ntacyo byatwaye, ntago leta yigeze byinjiramo, nabo ntago bigeze babijyana muri leta ngo runaka afite ngo abagore babiri. Oya, byashiriye aho, kuko iyo umugore mukuru adasakuje ngo ndabangamiwe ntago leta ijya kubyivangamo. Rero nanjye nyemereye yatunga umugore umwe hariya cyangwa babiri, nanjye njye mukuru yashaka atungiraho abandi babiri. Ariko niba abana bakeneye minervari akaba azi ko afite izo mbaraga zo kuyishyura, nanjye ngashyiraho uruhare rwanjye rwo kuba nabagaburira. Nuko gutyo. Hari abantu, hari comment ya mbere y'ubuzi ivuga uti kuki n'ubundi bivugiye kuri kamera, kuki utashatse wenda ukuntu muhura ngo ubimusabe mu gikara ariko ukabuza kubimusabira kuri kamera? Ntabwo akinyitaba kuri telefone, ndamutelefona ntanyitaba, nubwo ndamwandikira ntansubize. Noneho n'umupapa mukuru muri famiye yabo aho abaye ari gutya we n'abana, ni mukuru we, ariko kuko data buko atakiriho na base wabo abenshi baba muri Kongo. Mu Rwanda umuntu dufite mukuru muri famiye ni uwo mukuru wabo aho abaye ari. Uwo mukuru wabo nawe nigeze kumuhamagara ndi kumumutuma, ndi kuvuga ati ko ndi kumwandikira ntansubize, namuhamagara ntampamagare kandi nkeneye abana bizagenda ute? Nawe anyuka inabi ngo narabahanye murananira ngo mushaka kunesha umutwe. Nanjye kubera na toroma nisanganiwe rero mpita numva nawe ntashaka kuntega amatwi. Ubwo nafashe icyemezo cyo kutazongera kujya ngira ute mpamagara badashaka kunyitaba. Gutya simfite uburyo namutumaho, niyo mpamvu mbinyuza aha ngaha, aho abari oburije yo kubireba, niyo atabireba ku neza yabireba kuko ari kubyumva abantu babivuga. Yakumva abantu babigize inkuru nawe akagira amatsiko yo kujya kubyimenyera. Kubera nko ku nkuru ya mbere nabonye hari akantu yanyoherereje yarakarodinze k'iminota 5 n'amasegonda 40, bivuze ko yagize umwanya wo kubisoma no kubicamo utuntu. Rero niba mvuze biramugeraho ndabizi, ejo nimubishyiraho bizagera ejo bundi byamugezeho, amenye ko ndi kumusaba imbabazi kuko ntafite undi muyoboro mbinyuzamo. Uwo mukuru we yavuga ko yabahaniye mu buhe buryo ku buryo mwamwangiye? Hari ibyo yaba yaragusabye ukaba utarabyubahirije akaba ari byo byabasenyeye? Impamvu yadufashe nk'abanyagasuzuguro, ngiye n'umugabo twihereye mu nzu, twiha ibyemezo byo gutandukana, twandikirana n'impapuro, twigabanya n'imitungo, famiye twayiheje. Kubera ko yumvaga adashaka ko njya kuvuga ibyo byose nk'ibyo navuze kuri kamera. Ni umuntu budashaka ko ikosa yakoze rigira utera ijya habona. Niyo mpamvu musaba imbabazi kuba narabishyize habona kandi atabikunda. Urumva nimba yarageze ku rwego ko twicarana njye nawe mu cyumba tukigabanya imitungo, tukihana gahunda yo kwitandukanya, adatumiye famiye, ntago abashaka ko ibyo bijya hanze. Twagiye ko uwo mukuru we njye nawe dushoreranye tugiye kumuha amatangazo gusa. Twagezeho turamubwira ati gutya ntago turongera kubana, twigabanyije ibi, inzu twagurishije, abana twagabanye, ati nta matangazo kandi ntago tuje kugisha inama. Iri rero byaramubabaje cyane. Yaravuze ati ko ari njye mukuru muri famiye, ni gute muza kumpa amatangazo? Ariko muri abantu bakuru
nimba ari gutyo mwabihisemo nyine mukire mu bikorwa ariko mumenye ko aba bana mubahemukiye. Nawe rero yarababaye cyane. Hari comment hano y'umuntu yatanzeho ni nyinshi ariko ku kigana gifite comment nyinshi ariko hari ikizo bahuriyeho. Uyu muntu yanditse ngo sinibaza impamvu muvuga ko musenga ariko Imana yabagerageza mukabura ubwenge, none kuki utasabiye urugo rwawe ngo wihangane wibwira ko aho ugiye hari amahoro kurusha aho wari urugo ngubwo nicyo yashatse kuvuga. Wa mugani ntiwaba umaze kuvuga uti ukwezi maze hanze ntari kumwe n'umugabo ndabona bikaze kurenza uko ahubwo nakwihangana ndi kumwe n'umugabo. Nta nibirenze ndabona, nta bintu birenze ndabona, ahubwo nuko ngiye nshaka kugarurira ibintu hafi. Naho gusenga avuga narasenze n'ubutayu bazajya kuri Va mu Byaha TV. Nubwo ngubwo tariki ya mbere yo kwa kane nari ndi mu butayu bwa Rugerero. Nsengera urugo rwanjye nanze no kubyatura mu mazina kuko naravuze ntihatagira abanyatakira urugo, nereka mbivuge nge mbivanga n'ibya bagenzi banjye ariko mwumve ko nanjye ndemerewe. Tariki ya mbere rero yo kwa kane nari ntaramenya amakuru y'uwo mukobwa ko afite inda. Hanyuma mu matariki nka 20 ngira ngo nibwo naje kumenya ko uwo mukobwa afite inda. Mbikurikirana nta n'icyumweru cyashize ndi kubikurikirana mbana bifatiye amakuru n'ibimenyetso bifatika ko afite inda, ariko we akahuzagurika, uwo mukozi agahuzagurika, umugabo wakabihakana. Rero bivuga ngo sinasenze, narasenze pe, no kuva namusanga nari umunyamasengesho, no kuba yari umukatolika akampindurira akaza kubatizwa muri ADPR nta masengesho yabikoze, nta bwiza cyangwa imitungo nari mfite, nari ndi n'imfubyi, nta ibintu yakurikiye, ahubwo nari umunyamasengesho kandi na n'ubu ndacyariwe. Ntago nigeze nshogora. Muririmbyi umwe yararirimbye ngo ntiducogore gusenga kwegeza ubwo Yesu azaza. Na nisaha kuba musaba imbabazi nta byancanze hano hanze, ndacyafite amafaranga yampaye nkuko nabibabwiye. Umugore rero utari kurera abana ufite amafaranga ari hejuru ya miliyoni 1 nta byancanze byatumye njya kugira ute kumuhendahenda. Ahubwo no kubera yuko umutima wararuhutse, uruhutse nza kubona yuko abana banjye bo bashobora guhura n'ikibazo gikomeye. N'umugabo mugirira imbabazi ndavuga ntese nge nawe twaruhanye imitungo, none ngiye gufata amafaranga yampaye nyinjize mu ndi mugabo, cyangwa se niyo ntashaka undi mugabo kuko birangiye ntinabinyemerera. Bibiliya iravuga ngo umugore w'umukristo niyahukana ngo abigishuba ziko niyongere gushaka, kuko niyongera gushaka azabasambanye. Ngere uwo murongo uranyobora, no mu kiganiro cya mbere nababwiye ko nzarinda impeta yanjye kugeza wewe nda ntanze gupfa. No rugero simwifurije gupfa ariko ashobora kuntanga. Wenda ntanze gupfa nkaba ngifite uburyo bwo gushaka nashaka, ariko akiriho Bibiliya iravuga ngo umugore ahambiriwe ku mugabo we igihe cyose akiriho. Rero ngiye biriya ntinanyemerera kongera gushaka. Nta n'ibyancanze bihari nkuko warumbajije, ahubwo nuko nshaka kugarurira ibintu hafi. Yego. Kugira ngo adahita apanga ibyo gushaka abandi bagore, agapanga divorce yo mu rukiko kuko ntirabaho, agapanga abana kuba yabambuza kunsuhuza kandi ejo n'ejo ndi bazankenera mu gihe cy'ubukwe cyangwa cy'ubundi buzima. Ejo hari agafilime nabonye ko umugabo wamaze gutandukana n'umugore we wa mbere ahita akora impanuka afite umugore wa kabiri. Umugore wa kabiri ntiyihanganira wa mugabo ko agize impanuka no kumufasha ku mwana yari yasigaranye bibi cyane. Ubwo naga filime kitwa My Wife nabandi ndakabakopeje kugira ngo bajye bareba kure, barebe ku kibazo cyo gushaka kabiri. Nuvuga ngo umugore wawe wa mbere ukoze impanuka ntago yagukorera nk'ibintu by'umugore wa kabiri yagukorera, kuko waba gufitiye impuhwe kurusha uwo wa kabiri. Uwa kabiri aje kugushaka inyungu, none uhise umukorana impanuka, ubaye ikintu kiri hara kitari kwinjiza, niwe ugomba kugutakazaho imbaraga, n'abana bawe ntago yabagirira impuhwe. Ariko nyabana agize ibyago umugabo agakora impanuka yakora ibishoboka byose. Hari umumama duturanye umaze umwaka urenga mu bitaro, umugabo yakoze impanuka aracyamurwajije ntaramwinubira, ariko simpamya ko umugore wa kabiri yaza kwihanganira izo mpanuka kandi yaraje gushaka inyungu. Rero ku ruhande rw'umugabo wanjye, umugore wa kabiri ntekereza ko atamugirira urukundo nk'urwo mufitiye ngiye mugore mukuru. Ntago mbihamya ko byashoboka. Ntago umugore njya mbona no mu muco nyarwanda iyo umugabo apfuye yarigeze umugore mukuru akaba afite n'umugore mutoya, ntago bamushyingura ku mugore muto kabone n'ubwo urugo rukuru atarakirutahamo. Nagiye mbibona kenshi umugabo yapfa umurambo bakawujyana ku mugore mukuru kandi batakibana, cyangwa yarwara arembye cyane bagahita bamujyana ku mugore mukuru.
ubwo rero umugore mukuru yitwa Nyabana na Bibiliya iravuga ngo munezezwe n'abagore bo mu busore bwanyu, agaruye umutima akambabarira nanjye nkamubabarira twakongera tukabana. Reka dusoreze kuri iyi komenti. Ni umuntu ntago mbizi niba kuzi cyangwa se wenda aziranye n'umugabo wawe, yaranditse ngo wibeshye kuko uwo mugabo wawe yaranyigishije, ni umuntu mwiza. Ese niba yarashakaga kutubaka, kuki mwatandukanye agafata abana, kandi tuzi ko umugabo ushaka kwinezeza ntabwo yaharanira ko abana bamusanga, yakubwira ukabatwara akajya abafasha muri kumwe. Amugani ni gake ushobora gusanga umugabo ari utwaye abana. Akenshi usanga umugabo akubwira ati jyana ibyawe nzajya umugabo wanjye nubwo yakoraga ayo makosa yandi navuze, ntabwo yari afite umutima wo gusenya umuryango. Kandi nanjye nkuko nisobanuye, ntabwo igitekerezo namugejeho cy'ubutane ari cyo nari nshyize imbere mu mutima wanjye, ahubwo ni intwaro nakoresheje yo kungeza ku mafaranga kugira ngo ubutane nibubaho, inzu yagurishijwe yampaye ku mafaranga njye gukemura bya bibazo by'amafaranga. Nabisobanuye bihagije kandi nawe narabimubwiye. Nubwo ngubwo tuvuye kwa noteri gusinyira uwari uguze inzu, kumusinyira ko duhinduranyije ubutaka, nahise mbwira umugabo ati tugende njye kukugurira akantu. Turagenda turasangira, aho twari turi gusangirira nahise mubwira nti burya rero ikibazo nayo mfite ni cyariye amadeni, ntabwo ikibazo mfite ari ugutandukana nawe. Ni rero kubera ko amadeni ndi kubona amafaranga nayabonye yo gukemura amadeni, ni burya upange gahunda zawe dukomeze ubuzima, njye nta butane nshaka. Nta nubwo nkeneye umugore uzanderera abana nkiriho, uko abana barerwa na ba nyina wundi ndakuzi. Niryo jambo rimpora mu kanwa, niyo muvugishije nicyo mubwira, tunakivugana nibyo namubwiraga, na message yo zanzanditse nicyo mubwira. Uwo mwana wavuze utyo rero urumva ko nimba yaramwigishije ni umwana kuri twebwe cyane, kuko umugabo wanjye yigeze kwigishaho segonderi gato uhereye 2011, yigishemo nk'imyaka ngira ngo ni 4 niba atari 5, nyuma yaho kubera niveau ya diplome agaruka muri primaire. Rero uwo mwana wavuze utyo ubwo yamubonaga mu bwiza, kandi uwo mutabana ntumenye ibibi bye. Burya abantu bahuriye mu nzira bagenda cyangwa bahuriye mu rusengero cyangwa bahuriye muri service runaka, nago wamenya uko ateye. Umuntu amenya mugenzi we uko babanye. Njyewe ubana nawe rero ni ngenzi ubwiza bwe n'ububi bwe, nawe kandi kuko twabanyaze ubwiza bwanjye n'ububi bwanjye. Kuko Yesu we baramubwiye ngo mwigisha mwiza, aravuga ati munyitiriki mwiza, nta mwiza uriho, umwiza ni Imana gusa. Ntago nje hano kuri kamera kwigira mwiza cyangwa kugira umugabo wanjye mwiza, twese turi babi. Nje ndi mubi ku bubi bwanjye ku rugero runaka, nawe ni mubi ku rugero rwe, ariko mu by'ukuri nanjye ntabwo nifuzaga gutandukana nawe. Kubera abana dufite uko bangana, tutarabyaranye bwo wenda nari kubyifuza, ariko kuba twarabyaranye nanjye ntabwo nifuzaga gutandukana nawe. Ahubwo gutana nabigize irembo ryo kubona amafaranga yo gukemura ibibazo nayo mfite, kuko nari narabimuganirije igihe kirekire yanga kubikemura kandi afite uburyo yabikemuramo. Nkavuga nti ahubwo umugabo yishyize mu gihombo. Ngiye namusabaga ko nkemurira ibibazo bitarengeje 600,000, hanyuma akampa n'igishoro kitarengeje miliyoni kugira ngo ubuzima bwendereye. Urumva namusabaga nka 1,600,000, ibibazo bikaba bikemutse na boutique irimo ibicuruzwa ku buryo ubuzima bwakomeza. Arayanyema, ariko we mu gutandukana amafaranga arenze ayo ngayo ntashaka kuvuga umubare. Nahise mbona rero ko nawe yishyize mu gihombo. Yo yemera tukumvikana kankemura ibyo bibazo by'amadeni, nta nubwo nari kumusaba ubutane pe. Wapi, ntago ubutane nari mbushyize imbere. Nawe rero impamvu nyine yajyanye abana nuko amfata nk'umunyantege nkeya udafite ubushobozi ngo bwo kurera abana. Akavuga turi umugore nta mbaraga afite zarera abana banjye babaho nabi. Nawe akunda umuryango pe simbeshye. Kunda umuryango, nta nubwo yashakaga ubutane, ntabwo yigeze ansaba. Ahubwo nako kabazo kabayemo ko kuba atanyumva ngo ntege amatwi dupange mu mutungo twirinda amadeni. Yego. Turimo tugana ku musozo, ni iki wabwira abantu bagira ibibazo mu miryango yabo bagahita bibirikira kuza kuri YouTube kubivuga? Ni ukuvuga ngo ibibazo biba bitandukanye. Hari ibibazo biba bigiciriritse, urabona nanjye nimba mu myaka 15 aribwo nagiye kuri YouTube, so kuvuga ko aribwo nari nyimenye. Urabona YouTube natangiye kuyijyaho 2022 ubwo banyirukanaga mu kazi kubwari mu nzira kutikingiza COVID. Rero kuba ntarahise nkururiramo n'ibibazo nari nsanganywe mu rugo kandi mwumva byaratangiye kera, ntabwo ari uko nari naniwe kubyirukankirizaho. Nabwira abantu ko ibibazo byo mu ngo bidakemukira kuri YouTube, ntabwo ariho bikemukira. Ibibazo byo mu ngo bikemukira mu muryango, abantu bakabiganiraho, umugore n'umugabo wenda n'abana bakuru, byananirana bakiyambaza imiryango yindi
ikurikiyeho kwa ba se wabo, kwa ba nyina wabo, ku babyeyi bababyara, kuba bafite marerezo mako njyewe nta mama ngira na papa ni umusaza ayoborwa n'uwo mukadata. Byo ntago nabyinjiyemo cyane, abo ku Isezerano TV ntago baza amateka yanjye ya mukadata, ariko kuri mukadata nabyo ni ikibazo, ku buryo na papa kubera ko akuze afite 77, iyo muganirije ikintu akakiganiza umugore we, nimba ari ikibazo cyabaye iwanjye wa mugore araserebura. Ubwo rero njye simfite aho kuvugira muri famiye. Umugabo wanjye nawe se na nyina barapfuye, ni imfubyi kuri bose, afite mukuru we umwe mu gihugu yakaba yagisha inama. Noneho rero no kuvuga abantu nimba bafite ibibazo mu muryango nibabikemurire mu nzu n'ibyanga bishyire mu muryango begereye, n'ibyanga bishyire no mu mategeko. Naho ngiye kujya kuri YouTube nababwiye ko ari toroma yanjyanyeyo. Yego. Jean Gentil urakoze cyane. Reka kandi twizeye kwenda umugabo azumva iki kigana akakubabarira, cyangwa se wenda hari ubundi buryo uzabigenza, yaba mu nshuti yaba mu babyeyi bakuze bakagenda bakamwegera mukunga, kuko nawe mugane nta wakwishimira ko umuryango usenyuka. Uyu munsi muracyafite abana, mufitanye abana, kandi umva muritegura no kwibaruka undi, ariko abana batarerewe mu muryango kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Yego, kiba ari ikibazo gikomeye. Ntekereza ko nta muntu utakwifuza kurererwa mu muryango. Uko utakwifuriza kurererwa hanze y'umuryango, niko udakwiye no kwifuriza abandi kuba barererwa hanze y'umuryango. Reka tugushimire kuwifuza ko yakuvugisha. Nimero yawe ndayipiningaho nk'ibisanzwe, kandi dushimire n'abari badukurikiye. Ibiganiro byacu bya nakagaruka. Shalom shalom. Ndumva nasoza n'isengesho. Nta kibazo, ni karibu. Mana ndagushimiye ko wadufashije muri iki kiganiro, mbashije gusaba imbabazi, mbashije no kuzitanga. Ndakwinginze ngo ntumbareho urubanza rw'ibyaha mu byo mvuga n'ibyo nkora. Uhereye iyi tariki umbabarire ibyaha byose byabereye mu muryango wanjye, ku ruhande rwanjye, kandi ubabarire n'umutware wanjye, ubabarire n'abandi bose babyakiriye uko bitari, ubabarire n'abataragize impuhwe n'abataradusengeye kandi bari bakwiriye kubikora. Uyu mwanya nsabiye abantu bose imbabazi, abantutse, abambwiye nabi n'abatutse umutware wanjye bose ubabarire, natwe tubabarire. Utwogesha amaraso yawe kugira ngo ku munsi w'imperuka tuzahinguke imbere yawe nta kizinga kituriho cy'ibyaha. Urakoze rero uhereye none uturinde gukora ibyaha, niko Yesu yabwiye umuntu umwe ngo genda ntuzongere gukora icyaha. Uhereye iyi tariki uturinde kongera gukora ibyaha bibabaza bagenzi bacu, ahubwo buri wese aharanira amahoro ya mugenzi we. Tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nimumfashe dushimire aba bahanga Relax Life Center. Muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege, bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri, maze abazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi, bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri, ikarinda na stress. Bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite, maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church, urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 30 23 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp.